lagar vi mat med glädje. Enkla recept från mitt kök. Smaker som alla kan laga. Följ med steg för steg. Cecil Show TV. God mat varje dag. Laga mat tillsammans. Välkommen till mitt kök. Cecil Show TV. God mat varje dag. Laga mat tillsammans. Välkommen till mitt kök. Till mitt kök. Muraho ikaze kuri Cecile Show TV. Nk'uko mubibona rero uyu munsi nifuje ko dutegura ifunguro ryiza cyane riryoshye kandi ryujuje intungamubiri ndetse ritagoye ridasaba n'iminota myinshi cyane. Iri funguro mureba rero rigizwe na lentille ndetse n'ikirayi ndetse n'ifi ya salmoni. Ni ifunguro ryiza ritamenyerewe cyane iwacu ariko lentille nazisobanura dukunda kuzita ngo ni amashaza y'ibisate. Sinamenya uko twazita. Mukurikire rero turebe ukuntu twatetse iri funguro. Ni uburyo bworoshye cyane kandi buri muntu wese yakunda. Ni ifunguro riryoshye cyane kandi rifite poroteyine nyinshi na fiberi nyinshi kubera izi lentille z'icyatsi zifite agahu gakomeye, mbese ni keza cyane mu mara yacu kubera ko ikagenda kagafasha igogora rikagenda neza ku buryo mu mara hamererwa neza kandi ukirirwa uhaze umeze neza. Iri funguro warifata saa sita cyangwa ukarikoresha nijoro. Mukomeze mukurikire rero iri funguro ryacu uko twagiye tubitondekanya cyangwa uko twagiye tubikurikiranya. Aho ugira ikibazo wandike muri komenti ndi tayari kugusubiza. Niba ubaye interese n'iri funguro wambwira ukeneye ibindi bisobanuro nakubwira, gusa uko nguko nagiye mbikurikiranya nawe aba ariko uzagenda ubigenza uzaryoherwa kurushaho kandi uzarikunda ndabizi. Mukurikire rero urebe videwo kugeza itangiye no kugeza ku musozo. Ndagusaba subscribe nimba utarayikora kugira ngo ujye ubasha kubona videwo dushyizeho nshyashya buri munsi. Ukore share ndetse na like kugira ngo ibashe kugera n'ahandi. Gukora share, kwandika ibitekerezo byanyu ni inkunga ikomeye kuri Cecile Show TV. Mukurikire videwo.
tayari ifunguro ryacu rirabonetse. Murabona ko ari ifunguro risa neza cyane, ritarimo ibirungo byinshi. Uyu munsi natetse ibiryo bitagira ikirungo na kimwe. Mwakoze cyane rero. Reka nshimire buri umwe wese wabanye nanjye ndetse akaba ashoje ino video. Ndagushimiye cyane by'umwihariko. Iri funguro riraryoshye cyane, umva sinzi uko nabibasobanurira, muzagerageze. Bye, ndabakunda.